Ahagana saa tanu minota mirongo ine n'itanu za ninjoro mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ntongwe aha ni mu mudugudu wa Nyarugenge humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo y'umugore ukekwaho kwicira umugabo we babanaga mu nzu ngaho bikekwa ko ngo yafashe icyuma maze ngakakimukubita mu mutima uyu mugabo agahita asiga ubuzima. Amakuru y'intandaro y'urupfu rwa nyakwigendera Mutatsa Mahoro na Futari, bamwe mu baturage bavuga ko ngo byaturutse ngo kuba umugore we yatinze gutaha aho ngo yaje saa yine za ninjoro zirenga maze ngo uyu mugabo agerageje kubaza umugore we impamvu yatinze gutaha. Amakimbirane atangira ubwo nibwo ngo umugore yaje gufata icyuma maze ngo akimukubita munsi y'ibere uyu mugabo ahita hasiga ubuzima. Byakeba ko umugore ashobora kukomerekeje umugabo, naje mpuruye mpagiye nsanga umuntu ashize umwuka. Icyo nakoze njyewe nakoze ubutabazi ndahamagara, njyaye guhamagara polisi abaganiye inzego zindi abashije kujya kuyikoza, nageze muri polisi iraza ubwo tuyibona gutya aramubwira ati ndashaka gutaha kare nkaruhuka ejo n'akazi. Umugabo araza arakingura ajya mu nzu umugore atinda gutaha ku mugore. Amakuru dufite ku mugabo babanaga yatubwiye ko umugore ageze mu masaa yine. Amubajije rero ati "Kiri wari hehe habe guserera?" Basohoka bumva bagundagurana, bageze hanze nibwo yamugaritse arembera amarembo uri kureba. Ibi byo kugira ngo umugabo umudamu afate umwanzuro wo kwica umugabo we, natwe byabaye incamugongo, natwe nabo ya dushobeye mbese natwe urabona ko natwe biratubabaje. Uyu mugore ukekwaho gukora amahano witwa Ingabire Tasiene bivuga ko ngo yashatse guturuka ariko abaturage ngo bakamutangira kugeza ubwo ngo baje guhuruza inzego z'umutekano ziza gufata uyu mugore ndetse ngo banamubaza icyuma yakoresheje atera umugabo we. Aza kuvuga yuko ngo nta cyuma yigeze akoresha ngatera umugabo we. Ibyo ngo bamwe mu baturage bakomeje kumubaza intwaro gakondo yakoresheje yica umugabo we ariko ngo kugeza na n'ubu ntacyo yigeze ababwira. Bamwe mu bagore batuye muri aka gace banenze imyitwarire ya mugenzi wabo aho bamugaye cyane bavuga yuko ngo yasebeje abagore batuye muri aka gace kubona ngo umugore yiyicira umugabo babanaga mu nzu. Bakavuga yuko ngo bigayitse cyane aho bavuga ko ngo icyaha nikiramuka kimuhamye yazakatirwa urumukwiye kuko ngo ibyo yakoze ngo ari amahano akomeye cyane. Kuko jyewe mpagera nasanze aryamye hasi yorishishoka umugore amuri iruhande, nagiye kumuvugisha ariko amesha amakuru avuga ko ngo ari urugi anavuga ko nta kibazo afite kugira ngo tuzamura utwambura yambaye tubona igikomere munsi y'ibere tujya ko ari icyuma ashobora kuba yamutiye kikamufata umutima kuko biragaragara ko ari icyo cyanyuzemo kikinjiye imbere ko n'umugabo ugaragara. Uriya mugore bazamuhane bihanukire kuko ni umuntu mubi cyane. Abagore mwaduhaye ijambo natwe kwishyira hejuru. Nta mugabo ukivuga umugore ajya kumuvuga ngo yajya kumuvuga akavuga ati baragufunga none nitwe dusigaye tubica. Undi wabona ko uwo mugore yabikoze ku bushake si ibintu byamubwiriye. Undi yarakwiye igihano nyine yakwiye guhanirwa burundu nicyo gihano gikomeye cyane. Ibi nanone byababaje bamwe mu baturage batuye muri aka gace aho bavuga ko ngo nyakwigendera yarasanzwe abana neza na bamwe mu baturage batuye muri aka gace ariko benshi bakavuga ko ngo bababajwe cyane no kumva umugore we yamwiyiciye. Bavuga ko ngo kandi hari hashize igihe gito uyu mugore ngo amurumye intoki zigera kuri eshatu umugabo we ngo kugeza n'ubu yaragikomeje kugenda yivuza izi ntoki zitarakira. Birababaje kereka ahubwo njyewe mfite ubushobozi nawe bakamwica ariko reka nkubwire no mu Bisirayeli ijisho ryahorwaga inkingi buriya yakabaye agapfa nawe akumva gukuru kurumera rwose ibyo nabyuje biranyura uyu mwana ko nta muntu akubaganira byagenze gutya babimbwe mu gitondo kumwe ahubwo byadutangaje umuhungu yawe umwana witondaga wakoraga hirya igishari umukarane hirya ku modoka kuko n'ubundi bari basanzwe bafitanye n'amakimbirane batari bwo bwa mbere bari baranarumanye umugore yamurumye n'urutoki barumanye bagize nyine ntabwo bari ibintu byari bibatunguye bari basanzwe n'undi batameranye neza.
Umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone yavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mbuye Kayitare Werarisi, maze tumubaza ku byuru rupfu rwa nyakwigendera n'icyabiteye kugira ngo uyu mugore yicire umugabo babanaga mu nzu. Uyu muyobozi yaje kudusubiza agira ati: Abaturage batuye muri uyu murenge wa Mbuye bavuga yuko ngo intandaro y'impfu za hato na hato zikunze kugaragara muri uyu murenge zikunze gutezwa n'amakimbirane ari mu miryango ngo ndetse n'inzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge zikunze kugaragara muri uyu murenge ngibi nibyo bikunze guteza amakimbirane akunze kuvamo impfu za hato na hato. Nyakwigendera Mutanga Mahoro na Futari yavutse mu 1992 yitabye Imana asize umwana umwe yabyaranye n'uyu mugore ukeko kumwica akoresheje icyuma maze ngakakimutera mu mutima witwa Uwingabire Tasian. Uyu mugore we yahise atabwa muri yombi kuri ubu akaba yafashwe n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukorera mu karere ka Ruhango. Nyakwigendera Imana imwakire mu bayo. Ngendi Mahoro Samsoni ahandi mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Mbuye ndi mu mudugudu wa Nyarugenge ndi mu ntara ya Majyepfo. Buri mwaka tariki ya 24 werurwe u Rwanda ndetse muri rusange bazirikana umunsi mpuzamahanga wahariwe kurwanya indwara y'igituntu mu Rwanda wizirijwe mu karere ka Rulindo. Umuyobozi w'ishami ryo kurinda no kurwanya indwara mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC Dr. Albert Tuyishime yavuze ko indwara y'igituntu ikiriho mu Rwanda nk'uko mu mibare ibigaragaza. Indwara y'igituntu cya mbere umuntu yavuga nuko iracyahari, turacyagira abarwayi bacyo. Ku mwaka tugira abarwayi bari hagati y'4,000 n'5,000 kandi nk'uko mubizi indwara y'igituntu ni indwara ivurwa igakira. Ubwo rero icyo dushishikariza abaturage nta kindi ni ukujya kwa muganga igihe bumva bafite ibimenyetso, hanyuma bagasuzumwa igihe dusanze bafite iyo ndwara bakavurwa bagahabwa imiti nayo itangirwa ubuntu kugeza umuntu akize. Icyo rero nagarukaho nta kindi nuko umuntu ugaragaje kimwe mu bimenyetso nk'uko twabigarutse inshuro nyinshi nta kindi yakagombye kubakora n'ukwegera ivuriro rimwegereye cyangwa se akegera umujyanama w'ubuzima umwegereye ngira ngo mwumvishe uruhare rwabo kuduhuza guhuza abaturage ndetse n'amavuriro bityo umuntu agafashwa nk'uko agomba gufashwa. Ikindi nagarukaho nuko indwara y'igituntu ni indwara ivurwa ku buntu kandi umuntu agakira. Nta mpamvu n'imwe rero cyangwa se inzitizi n'imwe yagombye kuba ituma umuntu atajya kwivuza uko bikwiye. Bamwe mu bakora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu murenge wa Rutongo bavuga ko ari bo baba bafite amahirwe make yo kurwara indwara y'igituntu mu gihe badakurikiza neza amabwiriza babashyiriweho mu kwirinda. Bitewe n'uko abantu benshi bajya mu mungote kubera gaze ivumbi riba ririmo ntabwo igituntu cyabura leta ibiha. Ni ukuvuga ngo urebye nko muri aka karere kacu ka Rulindo ndavuga muri rusange abantu benshi usanga bagiye bapfa bagiye bicwa n'icyo gitunu cyangwa ugasanga inaha bakunze kubivuga ngo ni silikose. Ariko kubera icyo gihe cyabayeho ni ukuvuga ngo kampani zagiye zibanza kubaho zakoraga zidakurikiza amategeko n'amabwiriza nk'abacukuzi nkatwe dukora mu mabuye y'agaciro ahantu igitunu gishobora guturuka ku kuba turangije nko gucoma dukoresheje amasasu tugahita tujya gufungura aho twacomye ako kanya tutabanje kureka ngo hacemo igihe ivumbi rimanze risohoke kwa kundi ujya gufungura ushobora kuko uba urihumeka kandi ravumbi riba ririmo imisenyi kandi tuzi ko igitunu ucya gishobora guturuka ku misenyi yagiye mu gihaha cyangwa kunywa itabi. Ariko urumva imbogamizi ishobora gutera igitunu ni ukufungura izo pakodi ako kanya wamara gucuma ugahita ujya gufungura, niyo mbogamizi ishobora kubaho. Ariko kubera mu buryo bwo kukirwanya ntabwo iyo gahunda yo gucoma ngo bahite bafungura bigikunda, ariko nko mu mungoto urumva kubera abari mintano hasi biba bisaba ko n'ubundi hagomba gucamo byibuze amasaha 24 kugira ngo ujye gufungura, nibyo byagufasha gucukura mu mabuye y'agaciro
utabasha no kuba wakwandura icyo gitunu ngo imbogamizi duhura nazo hari giye nk'iyo bacomye n'iyo winjiyemo ubataguye amasaha yo kugira ngo utegereze ushaka kwinjira mukarwara indwara zandurira mu mihumekero. Umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya igitunu n'izindi ndwara z'ubuhumekero mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, Dr. Migambi Patrick, yagarutse ku ngamba zashyizweho mu kurandura indwara y'igitunu mu Rwanda. Cya mbere twavuga ko indwara y'igitunu ni indwara yandura mu mwuka, kuvuga igihe umuntu yakoroye agasora udukororwa umuntu uri aho hafi ashobora kuduhumeka bikinjira mu bihaha bigafata igihe bikagenda bihindura ibihaha kugeza igihe azarwara. Kugira ngo turandure indwara y'igitunu, reka mbanze mvuge igihe tuvuga ko intego ni ukurandura indwara y'igitunu, ntabwo bishaka kuvuga yuko tutazabona umuntu urwaye igitunu mu Rwanda. Ni ukuvuga tugendeye ku mibare tuba dushaka, ubu tubona abantu hafi 600 buri mwaka. Kugira ngo turandure igitunu nuko tugera ku mibare iri munsi y'abantu 300,000. Umunsi tuzagera kuri uwo mubare tuzavuga ko twaranduye igitunu. Ntabwo bivuga yuko ko igitunu kizaba cyakitse mu Rwanda, ariko umubare wawo w'abarwaye igitunu uzaba ugabanutse. Mu myaka 20 ishize u Rwanda rwagabanyije indwara y'igitunu ku kigero cya 42%, naho kubahitanwa nacyo cyangwa impfu zituruka ku ndwara y'igitunu zigabanywaho ku kigero cya 38%, aho intumbero ari uko mu mwaka 2035 igitunu kizaba cyarahashijwe. Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, mu Karere ka Rulindo, mu Majyaruguru y'u Rwanda.